Reka tubasuhuze mwe mukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya, tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza aho muri. Ndibarore Cleophas twabararikiye ikiganiro tugeze mu mwanya wacyo muri uyu mwanya, ikiganiro gisubiza amaso inyuma mu bijyanye no kureba intambwe u Rwanda rumaze gutera, urugendo mu kwibohora. Imyaka ibaye uko ingana uku irasaga icya kane cy'ikinyejana. Ni urugendo rw'imyaka umuntu atakwita mike ariko kandi atanakwita myinshi mu bijyanye n'ubuzima bw'igihugu. Niki cyabaye rero muri urwo rugendo? Niki kiriho uyu munsi? Niki cyifuzwa muri uru rugendo mu kwibohora, cyane cyane ariko mu bijyanye n'inkingi ya politiki? U Rwanda rwahisemo politike imeze ite muri iyi myaka itambutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda? U Rwanda ruharanira politike imeze ite, haba uyu munsi haba n'ejo hazaza? Ese kuki ariyo rwahisemo? Ese kuki ariyo ruharanira? Dufite abatumirwa bagiye kudufasha gusesengura impamvu z'ayo mahitamo bijyanye na politiki, impamvu z'uko kubiharanira. Ese kuki haje ijambo kubiharanira? Haba hari impamvu zo gukoresha iryo jambo guharanira. Umuntu aharanira ikintu kuko ahari kidahari, umuntu aharanira ikintu kuko arabashaka kukimuvutsa. Turi kumwe rero n'inararibonye muri politike, n'abanyapolitike. Ntabwo twavuga politike ngo duhamagare abatari abanyapolitike. Turi kumwe rero muri uyu mwanya na Honorable Abdulkarim Harerimana, ni shehi ariko twamutumiye nk'inararibonye muri politike. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane abadukurikiye muri aho. Turi kumwe muri uyu mwanya n'umunyapolitike, ni umuyobozi w'umutwe wa politike, Honorable Christine Mukabunani, umuyobozi w'umutwe wa politike PS Imberakuri. Muraza no kutubwira niba ukuri muri politike kubamo, muraza kubitubwira. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro turi kumwe kandi n'inararibonye muri politike, ni umugabo w'inararibonye muri politike. Iyo myaka yose tuvuze muri ayo mahitamo yari ahari kandi ari mu nzego zo hejuru, yigeze no kuyobora inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Uyu munsi ni umusenateri ariko twamutumiye kubera iryo nararibonye rye. Afite n'umutwe wa politike abarizwamo hano mu Rwanda, itegeko nshinga rirabimwemerera. Ni Honorable Nkusi Juvenal. Ndagira ngo tuguhe ikaze tukwakire muri iki kiganiro. Honorable, mwiriwe abadukurikiye. Murakoze cyane. Turakubitira hakurya y'amazi magari, naho habarizwayo abanyarwanda. N'ubundi kera na kare abanyarwanda bavuga ngo iyo giterwa inkingi u Rwanda rw'iyo, no mu Rwanda rw'iyo turagerayo. Tunyarukire mu mujyi wa Rennes mu gihugu cy'Ubufaransa. Hariyo n'ubwo yaracyari muto, ntekereza ko adafite imyaka nk'iyabo turi kumwe hano muri studio i Kigali, ariko burya ngo ntiribara mukuru nk'umuto waribonye. Nawe rero mu buto bwe si gito, ni Ntarindwa Augustine Irene. Muraho? Muraho neza. Namahoro neza abanyarwandakazi, turabasuhuje hano mu Bufaransa muri diaspora. Murakoze cyane abo muri diaspora, aho giterwa inkingi twavuze ngo u Rwanda rw'iyo ruraho. Ndatekereza ko ikoranabuhanga riraza kudufasha. Turaho tumeze neza, turimo turangana natwe n'icyo cyorezo nk'uko isi yose irimo irangana n'icyo cyorezo cya covid. Urakoze cyane. Politike twahisemo, politike duharanira. Iyo haje ijambo guhitamo, umuntu ahitamo muri byinshi. U Rwanda rwahisemo politiki imeze ite? Rwanze izimeze gute? Ni ikibazo mbabaza mwese. Ndahera kuri Abdulkarim. Murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza. Ndashaka nkivuge nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakivuze. Twahisemo kuba bamwe, gukomeza kuba bamwe, ntiducikemo ibice nk'abanyarwanda, nk'u Rwanda. Twahisemo kureba kure, ntabwo tureba ibya none gusa, turareba kure cyane, imyaka magana n'amagana izaza, aho u Rwanda ruzaba ruri nk'abanyarwanda ariko no mu rwego mu ruhando mpuzamahanga. Twanahisemo nanone kubazwa
ibikorwa byacu, kuko uri mu buyobozi ntabwo aba yikorera, abakorera n'abayobora, cyane cyane ko ari nabo baba baramushyizeho. Bagomba no kumubaza rero ibyo akora. Naho ngaho turi muri make. Naho turi muri make nk'uko ubivuze naho u Rwanda ruri. Reka mpere kwa Honorable Nkusi Juvenal. Abdulkarim ati twahisemo kuba bamwe, ariko muri uru rugendo rw'imyaka 26 hari batari hamwe muri ayo mahitamo, kandi nabo bavuga ko ari abanyarwanda, ndetse hari n'abari muri urwo rugendo batagihari ku mazina. Urugero MDR ntayihari. Mbese ubwo turacyari bamwe, musubiza iki? U Rwanda ni rumwe kandi ruzahora ari rumwe, ariko kandi ntiruzabuza abantu kureba ubwigenge n'ubushake bw'ibyo bifuza. Ariko misiyo ya mbere igihugu gifite ni ukuganisha ku ubumwe. Ibyo bituruka hehe? Iyo utangiye kureba itegeko nshinga tugenderaho, ijambo ribanza rya mbere mu irangashingiro baravuga ngo tuzirikana amahoro twari twarabuze, tuzirikana umutekano, tuzi uko byagenze jenoside yakorewe Abatutsi, tuzirikana ubumwe bw'Abanyarwanda, tuzirikana ubwiyunge. Ayo ni amagambo ane y'intangiriro y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo guharanira yuko ubumwe bw'Abanyarwanda bubaho ntugora tuharanira. Ukorera igihugu agomba guharanira amahoro, ukorera igihugu agomba guharanira ubwiyunge. Kuba rero wambaje utese harabo batangiye ariko hari n'abandi batarimo. Burya u Rwanda rufite aho ruturuka. Twagize ubukoroni, tuva mu bukoroni tujya mu buyobozi, ariko butadushyira hamwe ngo twiyunge. Tangira 60 bigeza 70 bigeza 94 aho habaye kaminuza ya jenoside yakorewe Abatutsi. Aho u Rwanda rwari rugeze aho ruba igihugu cyasandaye. Gushyira hamwe rero ni ubushake buyobora igihugu muri iki gihe, kandi buri wese yifuza kutazabona ibyo abandi babonye, ibyo abakuru babonye. Ni ukuvuga ngo rero aba ariho hose icyo uvuze ngo ugiye gukora politiki, ni ugukora politiki ishaka yuko Abanyarwanda babamwe, ariko mu nzira umubaje imitima ntiyayiringanisha. No kubona ibintu kimwe nabyo bibaho, ariko kandi abantu kubera kutayiringaniza, hari ibikorwa bimwe byagiye bigaragara yuko bitujyana mu nzira idusubiza kandi idatanga igisubizo kuri buriya ari amahoro, kuri buriya bumwe, kuri buriya bwiyunge. Sinavuga ko batakaye inyuma, ariko nanone igihugu gishaka kugira ngo, nayo mpamvu n'ubu igihugu cyacu kiriho, buri gihe gishaka yuko Abanyarwanda bose bagaruka bakaba bamwe, bakubaka, ntawuhejwe. Umuntu ariheza ariko ntawuhejwe. Twese u Rwanda ni urwacu, twese u Rwanda turwifuriza ibyiza. Hasigaye noneho rero dukorane twumva yuko ikiza cy'u Rwanda, kuri mwebwe abo batabyumva, batabyemera, batemera ari amahame, babivuga ukundi, ntawabaheje nibo biheje. Nibo biheje. Honorable Christine Mukabunani bavuga ko ikibibatera bo batavuga rumwe na leta, bari muri opposition. Ukunze nawe kubivuga kuri muri opposition. Kuba muri opposition ni ukutemera aya mahame. Murakoze. Oya, ntabwo kuba muri opposition ari ukutemera amahame igihugu kigenderaho.
nta nubwo kuba muri opozisiyo ari ukutemera umurongo munini igihugu cyahisemo, kuko opozisiyo nk'uko mwari muvuze politiki igihugu cyacu cyiyemeje iyo cyahisemo ni politiki y'ubwumvikane, ni politiki iharanira ko abanyapolitiki bariho batazamera nk'abanyapolitiki b'igihe cyashize batumye igihugu gisenyuka kikagera aho cyageze. Rero amahitamo ngubu y'abanyarwanda harimo na opozisiyo ni uguharanira kubaka. Ni nayo mpamvu iyo ugiye muri opozisiyo utazi neza opozisiyo icyo ari cyo birakunanira. Ubu ngubu opozisiyo dukora ni opozisiyo yubaka, ni opozisiyo ireba cyane inyungu z'igihugu kurusha kumva abandi, baba abanyamahanga baba se n'abandi banyarwanda badashaka ko igihugu gitera imbere, bashaka gusubiza igihugu inyuma aho cyahoze. Iyo rero niyo opozisiyo ubu ngubu iriho, niyo opozisiyo dukora, kandi tuzaharanira ko ikomeza abantu bagahindura imyumvire kuri opozisiyo. Ese ubundi kuki hakenewe umwimerere wa politiki? Hakenewe umwimerere kubera ko hatabaho gusa politiki. Oya, hakenewe umwimerere kubera ko igihugu kiba gifite umwihariko wacyo, kiba gifite amateka yacyo, kiba gifite uko gishaka, uko abagituye cyangwa se abakivukamo bagomba kubaho. Niba rero u Rwanda rwarahisemo ruti amateka yaratwigishije ibyo twanyuzemo ni bibi, ntabwo tugomba kubisubiramo, uwo ni umwimerere w'abanyarwanda. Nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo nimukore gutya. Iyo opozisiyo muvuga abanyamahanga bamwe cyangwa se n'abanyarwanda bamwe ntibayemera kubera ko idashaka gusenya. Ibyo rero nibyo ubwo duharanira, tugaharanira yuko dukora opozisiyo. Si ngombwa ko ibitekerezo byanjye bisa n'ibya mugenzi wanjye, ariko byose biba byubaka. Ibyo nkabimwubahira nawe akabinyubahira, tukareba ko twubahiriza amategeko igihugu cyashyizeho. Bavuga ko atubahirizwa ahubwo, ujya ubumva abavuga ko atubahirizwa cyangwa se abatayubahiriza hari amategeko, hari ibihano bibateganyirijwe. Iyo wishe itegeko urahanwa. Ibyo ngibyo nabyo kandi turabiharanira, duharanira ko ukosheje wese ahanwa, ariko kandi tukaharanira ko nta muntu ugomba kurengana. None muri uwo mwimerere Honorable Abdul Karim, muri uyu mwimerere u Rwanda wavuze uti mu mvugo ihinnye rwahisemo kuba bamwe, kuba hamwe, tekereza byagutse no kureba kure, ibyo wabivuze. Ariko nanone muri uru rugendo rw'iyi myaka nkuko rero nkibaje na Honorable Nkusi, hari abo urugendo niba rwarabananiye, niba bararunanije, sinzi mwebwe icyo mubivugaho. Ni urugendo rwabananiye, ni urugendo rwabananije, ni iki muri ibyo? Ibihe tugezemo ntabwo byari ibyabo, ntibabishobora mu kuri. Wabaje utanga urugero rwa MDR. Iyi MDR tuvuga turayizi ivuka muri za 50, turayizi ibikorwa byayo muri za 59, turayizi u Rwanda rubona ubwigenge, turayibona muri za 73, turanayibona icibwa. Kudeta y'73 imaze gukorwa, icya mbere bakoze ni ugukuraho itegeko nshinga ryari ririho, ariko n'inama yari iteganyijwe y'amatiku, niko bayise mu tangazo yatanzwe n'abari abasirikare bakoze kudeta. Ni inama rero ya MDR Parme Hutu yari yigiye kuba. Iyi MDR twongeye kuyibona none 91, ivuka igerageza kwambara umwenda mushya ariko wanga kwikwira. Twarayibonye bigeze hagati muri 94 umwaka utangira, MDR iri kwisonga mu bantu bazanye Hutu power. Urabyibuka? MDR hamwe n'iyo hari gace gatoya kasigaye kiyihise ngo n'amajogi, ngira ngo niko biyitaga, bo bakaba ngo ari abantu beza, abantu bari hagati na hagati, batajya mu bintu byo kuvangura amoko n'uturere n'amadini n'ibindi nk'ibyo. Ariko bagiye no muri guverinoma yacu y'ubumwe, ariko ibyabo biranga. 94 na 5 bitari byagera kure, bakomeza kuba MDR Parme Hutu. Bigezaho noneho rwose
n'uwabayoboraga ari nawe wari minisitiri w'intebe w'u Rwanda, inteko imukuraho icyizere iramwirukana. Bigeze aho MDR ijya ahantu ingoma hariya hitwaga Ikibungo, icyo gihe ni perefegitura ya Kibungo, bajya mu mwiherero ngo bagiye kwikosora. MDR birayinanira, igaruka i Kigali ivuga ngo twambaye umwambaro mushya, noneho tubaye abanyarwanda kimwe n'abandi, ubumwe tuburimwo, gahunda nziza ziri ahangaha tuzirimo, ariko byageze hagati nanone bibananiye. Icyo nshaka kuvuga rero, iyi nzira abanyarwanda turimo imyaka 26 ni inzira nziza cyane, ni ikwiriye u Rwanda rushyashya, ariko kandi hari abantu inanira kubera yuko hari ibyo bamenyereye byo kumva ko ngo atari uko inaniranye. oya, inzira ni nziza cyane rwose. Iyi ngiyi no mu ijuru byanze bikunze n'iriyo. Ubumwe wabunganya iki? Kureba kure wubaka igihugu wabinganya iki? Kuba responsible mu gihe, accountable mu gihe wakoze ikosa, wemera ko abaturage bakubaza ndetse bakaba banagira icyo bagukoraho kubera yuko wakoze ikosa, wemera ko bagukosora kugushyira mu nzira. Ibyo bintu ni ibintu byiza cyane, ntawe byananira keretse uwananiranye. Nuko nguko rero bagiye batakara bariya, n'abandi badafite iryo zina, bafite andi mazina atandukanye, ariko bari muri izo gahunda. Bari ujya wumva hakurya hariya mu mashyamba ya Kongo, niba bakiriyo, basokora imbarwa basigayeyo, abo bose ndakurahiye yuko u Rwanda rwiza nk'uru bo barubona, bakabona atari urwabo, bakabona rutabakwiriye, bagahitemo kwibera mu byo bamenyereye. Nakabaye icwende, nta kundi twabigenza. Ikakubwa ukozwe. Nakubeshya, umugani wa Kinyarwanda siko bivuga. Reka tunyarukire mu mujyi wa Rennes. Augustine Ntarindwa, wumvise inararibonye ry'aba banyapolitike turi kumwe. Sinzi niba politike wowe uyikunda, niba utayikunda. Wumvise urugendo, wumvise n'amahitamo y'u Rwanda, aho bihagaze bite mu banyarwanda bari aho mu Bufaransa? Reka ntangire nsubiza, politike ndayikunda kuko ni ngombwa, ni yo igenga uburyo tubaho, kandi iyo utabyitayeho bikugiraho ingaruka. Twarabibonye mu mateka yahise muri jenoside yakorewe Abatutsi, ingaruka zagize kubera ko wenda hari abataragize icyo bakora, hari abanyarwanda batagize icyo bakora. Aha rero muri diaspora, mu Bufaransa, muri Europe, abanyarwanda batangiye kumenya kandi bumvishe neza aho igihugu cyacu kigana, kuko imihigo y'igihugu cyacu irazwi ku isi, abanyamahanga barayizi, bazi aho igihugu cyacu cyavuye n'aho kigeze uyu munsi. Na bakeya muri diaspora bagihakana, babigira nkana bagahakana, ntabwo bakibeshya n'abanyamahanga, kuko abanyamahanga bazi neza igihugu cyacu, bazi aho twavuye n'aho tugeze, babona iterambere ryacu, bararibona, barabikurikirana. Ubu rero bake basigaye usanga bakinangira, bakarwanya ubumwe bw'abanyarwanda, bakarwanya ibyiza twagezeho tudakesha Repubulika ya mbere n'iya kabiri, zari zishingiye kuri politike y'ivanguramoko n'ivangurakarere. Abo ni bake usanga biyambika uruhu rw'abanyapolitike kubera ibyaha baba barakoze mu Rwanda. Usanga benshi bakekwaho kuba baragize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, ugasanga hari n'ikindi gice bahoze mu buyobozi mu Rwanda, bagera ino bagahitamo kubeshya aba hano ko ari abanyapolitike bari muri opozisiyo. Ugasanga abo bantu rero ni abantu bake cyane ugereranyije n'umubare w'abantu uri muri diaspora. Abanyarwanda, ikintu umaze kubona muri diaspora, abanyarwanda bari fier, bafite ishema rikomeye cyane baterwa n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndetse n'igihugu cyacu
turabibona buri gihe muri Rwanda Day, turabibona abantu baba bahari baba baturutse imihanda yose, turabibona mu bikorwa bimwe na bimwe bihuza abanyarwanda. Umubare w'abaza n'abasigaye, abasigaye ni bake cyane, kandi nabwo ni ukwinangira ukuri barakuzi. Uratubwira ko aho ngaho ubona abanyarwanda basobanukiwe, ariko nanone hari ababibona ku mbuga nkoranyambaga, kuri za YouTube, kuri maradiyo n'ahandi, ndetse bakagira ngo byaracitse, byaradogereye. Wowe uri aho ngaho byaracitse, wowe uri aho ngaho muba mu bwoba, wowe uri aho ngaho u Rwanda bavuga aho ngaho ukagira ngo u Rwanda ruracyari mu ntambara, abo babibwira barabyumva, barabyemera? Oya, ntabwo babyemera na gato, kuko n'abari abantu bavuga ku mbuga nkoranyambaga usanga nta n'amakuru bafite. Ahubwo ibintu bavuga, iyo ubikurikiranye nk'umuntu utekereza ugakurikirana n'amakuru y'ibibera iwacu, usanga bimeze nk'ikinamico. Ni nk'ikinamico, bahimba amakuru, nta makuru bafite. Usanga nk'umuntu uri nkaho kuri za YouTube uvuga, ugasanga amaze nk'imyaka 20 atagera mu Rwanda. Ugasanga rero uwo muntu ukavuga ati se ayo makuru ayakura hehe? Kandi n'ikintu noneho n'abakorera ku mugaragaro ni bakeya. Kuyaho ari ku mbuga nkoranyambaga, n'abandika n'ababa barihaye amazina atari ayabo, kuko ibyo bandika nabo bazi ko ari ibinyoma, ntabwo babyemera. Rero ikintu hano muri diaspora ntabwo, kuko tuzi ahubwo uko iminsi igenda irushaho kugenda, niko abanyarwanda bagenda barushaho kwegera igihugu cyabo. Kwegera igihugu cyabo bishingiye ku byo tubona, kuko ibibera mu Rwanda, ubajije umuntu uturuka muri Côte d'Ivoire, muri Senegal, hehe, ikintu cya mbere akubwira mu bwenge mu Rwanda, arakubwira ati uturuka mu gihugu cya Paul Kagame. Ati se koko ibiriya bintu mbona nibyo mwabigenje mute? Ati rwose ndifuza kuba nasura igihugu cyanyu. Rero aba bantu bari muri diaspora bakenya banduza ishure igihugu cyacu, usanga badafite urubuga bafite ni kuri internet gusa. Ahubwo mu Rwanda nibo bashobora kubagira ngo byacitse, ariko muri diaspora ntabwo tunababona. Aragira ati muri diaspora ntitubabona, turaza gusubirayo. Ari mu mujyi wa Rennes mu gihugu cy'Ubufaransa. Honorable Mukabunani, presidente w'umutwe wa politike PS Imberakuri, nigeze ntangira muri iki kiganiro nti mbese ukuri kubaho muri politike, kuko ni naho nagira ngo mugire icyo muvuga kuri biriya byose bivugirwa kuri YouTube. Murakoze. Ukuri muri politike kubaho, ni nako duharanira ko uko abantu bumvaga politike bihinduka, cyane ko bamwe banavuga ngo ni ukuyikina, ariko twe tubona atari no kuyikina, ahubwo ni ukuyikora. Ni ugukora politike, ntabwo ari ukujya harangwa, kuko iyo ukina habamo amacenga, habamo byinshi, ariko twe tubona ari ugukina, ari ugukora politike kandi ugakoresha ukuri nyine. Kuko iyo utangiye gukoresha ikinyoma, ibintu byose bikoranye ikinyoma birangira nabi, ariko iyo ibintu byose ubyubakiye ku kuri bikora neza. Icyo navuga rero ku biba kuri YouTube, abantu ntibakanabihe agaciro cyane, kubera ko akenshi umuntu ashatse yashyiraho YouTube channel 20 akajya ishyiraho ibitekerezo bye, wowe wabisoma wabyishinga kugira ngo n'abantu benshi babishyiraho. Icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri nuko ni biroroha gushyiraho ibintu byose wishakiye ukuye mu mutwe wawe, niwigeze ugera ahantu ngo ubibone. Akenshi biroroha, byorohera ababikora. Niyo mpamvu abantu bajye babyitondera, cyane cyane banarize, cyane cyane bagere aho igikorwa bavuga cyabereye. Kuko iyo urebye, iyo ubisoma wareba uti u Rwanda byararangiye nta n'umuntu ukiriho, abantu bose barafunze, abantu bose wenda bapfuye, abantu bimeze bite. Rero ibintu byo kuri YouTube nta ibyinshi cyane, navuga ko nta kuri kubamo, kereka ukuri wakizera ni umuntu uhari uhibereye akakubwira ati ngewe nahageze, ibi n'ibi nabibonye, akakwereka ibintu bifatika. Ariko hari ababivugira, abivugira ariko akavuga ibintu bitari byo, bakagira bati u Rwanda
ntirwashobora guhangana na covid. ariko ubivugira hasi ntariho. Niba u Rwanda rutarashoboye guhangana na covid ko ari hose kabasha kuvuga icyo aba yivuguruje. Wavuga se ngo abantu bose mu Rwanda barapfuye kandi wowe uvuga kuvugira mu Rwanda unariho utanarwaye? Urumva abantu bashyira ibyo bishakiye kuri YouTube ni inzira tu ya hafi babonye bakoresha, ariko abantu ibyo ari byo byose batangiye gusobanukirwa. Iriya nzira niba umuntu ajya muri politiki ashaka kujya ku butegetsi, kugira ibyo ahindura, kugira ibyo akora, iriya nzira yazaba umugezaho? Ntabwo yamugezaho kubera ko ibintu byo kuri YouTube ni mu kirere. Ni mu kirere, ntabwo ari ibintu waha agaciro ngo uvuge uti ngiye kubwira abantu bangirira icyizere bantore kuri YouTube. Ntabwo bishoboka. Bisaba yuko ugenda ukegera abaturage ukabereka ibyo ubereka, ukabereka imigabo n'imigambi yawe, mukaganira mugashyikirana. Naho ibyo kuri YouTube ni mu kirere. Muri wa mwimerere wa politiki u Rwanda rwahisemo, politiki u Rwanda ruharanira, harimo amahame ari mu itegeko nshinga. Rimwe mu mahame ndetse usanga rigibwaho impaka ni ihame rya 6 rigira riti gushaka buri gihe umuti w'ibibazo binyuze mu nzira y'ibiganiro n'ubwumvikane busesuye. Honorable Abdul Karim, Honorable Nkusi, Honorable Christine Mukabunani, buri gihe umuti w'ibibazo binyuze mu nzira y'ibiganiro n'ubwumvikane busesuye. Kuki ko hari n'abavuga bati hari n'ibyakemurwa no gutera hejuru no kwigaragambya no kuki ibiganiro? Honorable Nkusi yigeze kuvuga ko u Rwanda ari rumwe kandi ruzakomeza kuba ari rumwe. Umuntu uri muri politike uyikoramo umunsi ku munsi, n'uriya munyarwanda wibereye hariya mu giturage urimo kugerageza nawe kubaka igihugu cye mu rwego rwe n'ubushobozi bwe, twese icyo tugomba kuba tugamije, dukwiriye no kuba twashyira imbere ni u Rwanda nyine. Turashaka ko rugera hariya. Dushobora kuza dufite ibitekerezo bitandukanye nk'uko Honorable Mukabunani yabivugaga, kandi ni urugero rwiza. Urabona ko twicaranye ahangaha ari mu shyaka rye rya opposition, njye ndi mu muryango wanjye wa RPF Inkotanyi, Honorable Nkusi ari muri PSD. Turatandukanye mu bitekerezo, turatandukanye muri gahunda z'uko tubona u Rwanda n'uburyo dushaka kuruteza imbere, ariko icyo dushaka ni iki? No kuruteza imbere. Abandi mu bindi bihugu ndetse n'u Rwanda byigeze kubaho erega, hariya muri za 1956 hari amashyaka menshi ya politiki arimo agurana. Ejo bundi 1991 amashyaka atangira ahangaha muri kino gihugu, murabyibuka neza, twese twari duhari turi bakuru. Ibi nibyo ijambo kubohoza muraryibuka, aho abarwanashyaka ba MDR bahaguruka bakajya hari idarapo rya MRND bakaba barimanuye, intambara ikaba yatangiye, amaraso akaba yamenetse. Amashyaka ateye gutyo. Igihugu rero cyarabibonye, kiza amateka yacyo. Twarabibonye mu gihe cy'abakoroni, tubibona igihe cy'ubwigenge, turabibonye 91. Ibyo byatugejeje kuki uretse kudusenya gusa? N'udukiye twabaga tumaze kubaka natwo tugasenyuka, ndetse twari tugeze naho dusenye n'ubunyarwanda ubwabwo. Twicaye tukaganira nk'abanyarwanda mu bitekerezo byacu bitandukanye, ariko noneho tukabishyira hamwe tugamije kubaka u Rwanda, kuko nicyo tuba tuvuga ko dushaka gukora. Icyiza kirutse ngicyo ni iki? Hari ababirwanya nk'uko babivugaga mu kanya, batanabyemera ngo opposition nuko ntagomba kwicarana na Honorable ahangaha tukaganira ku bijyanye n'u Rwanda. None se sindi umunyarwanda we siwe? Niba dushaka urugero rutoya gusa, hari umuhanda ushaka, turashaka gushyira umuhanda wa kaburimbo kuva tuvuge mu karere runaka ujya mu kandi karere, tukicara tukabiganira hariya muri forumu y'amashyaka ya politiki. Ibikorwa remezo nibibanze mu mihanda
iva mu ntara ijya mu yindi, hakurikireho uva mu karere ujya mu kandi, niturangiza tuzakomeze gutyo igihe izagerera ahantu hose, tukabiganira tukabyumvikana bikagenda bigashyirwa mu bikorwa. Icyiza kirutse icyo ngicyo ni iki? Ni ngombwa ko nicara hariya ngewe uri tuvuge wenda nk'uko babivuga ngo ishyaka riri ku butegetsi. Mu Rwanda nta shyaka riri ku butegetsi, kuko turafatanyije twese turimo kubaka u Rwanda. Hariya haba ibyo bintu ari nabyo bariya bita opposition bamwe bagenderamo nabo. Nshobora kubaka umuhanda wa kaburimbo ahantu ntanawubone, ariko awugenderamo ariko ntawubone. Cyangwa akavuga ati uriya muhanda iyo awushyira hariya tukabipfa. Byigeze kubona muri kino gihugu, burya mu byadindije uriya muhanda wagombaga kuva i Kigali ujya ku Kibuye, hariya ku Kibuye Karongi, icyo gihe hitwaga ku Kibuye hariya mu mujyi, wadindijwe n'izo mpaka abanyapolitiki. Kandi icyo gihe hari n'ishyaka rimwe, nicyo gitangaza, ariko kubera yuko Karemera aturuka mu gace runaka, n'uriya wundi aturuka mu gace runaka, umuhanda ugomba guca imbere y'urugo rwa data, undi nanjye ugomba guca munsi yo kwa masenge, umuhanda uradindira. Haje iyi leta ishaka ubumwe, leta ireba kure, leta iri accountable, ituma umuhanda niwubakwe. Urubakwa nta mpaka zinabayeho noneho, kubera yuko abantu bicaye barumvikana umuhanda ugomba kubaka, abantu bagomba kujya ku Kibuye batanyura mu bibuye, batanyura ahantu habi. Ubwo bwumvikane rero numva ko aribwo twahisemo, kuba turi mu bitekerezo bitandukanye, ariko turi abanyarwanda. Icyo dushyira imbere ni u Rwanda. Kiriya dushaka kubaka gifitiye akamaro igihugu, nicyo twibaza gusa. Nimba nta kamaro tube tugisubiza, nimba gifite akamaro tugendere hamwe twese dufatanye ku cyuma. Honorable Nkusi, iyo muri uru rugendo mu kwibohora amahitamo muyavuze garagara, ndetse n'umusaruro ugenda uvamo nk'uko Sheikh Abdul Karim bigaragaza, nawo ugaragara, ariko kandi umuntu akavuga ati ngewe ibi ngibi simbyemera. Mwabigize ihame, ariko iryo hame sindyemera, iryo hame sindyemera. Muravuga jenoside yakorewe Abatutsi, nge simbyemera, ndashaka indi nyito, ndashaka ukundi mbyita. Uwo muntu muri rya tegeko, muri ya politike, muri kwa guhitamo, muri ya politike u Rwanda ruharanira, warafatwa ati? ariko uzi guhakana ikiriho n'icyabayeho. Ibintu byabaye izuba riva, twese duhari tureba, twarabikurikiye uko byateguwe n'uko byashyizwe mu bikorwa. Umuntu akagenda imbere hariya akavuga ati ibyo ntabwo ari byo. Ubwo se icyo gihe ni ukuvuga ngo abashaka kwitandukanya nawe. Biriya ntabwo hari ibintu abantu bagomba kureba kumva kimwe. Muri miliyoni 7 z'abanyarwanda bari bariho muri 1994, kumva ko hapfuye abantu barenze miliyoni, hafi 20% y'abanyarwanda. Umuntu noneho akabirenga akavuga ngo nta jenoside yabaye, bose mwumva mwamuhuriye. Iryo ibyo n'intuza ni nayo mpamvu hari amahame remezo ariya nabikwita umurongo tugenderaho. Iyo twemera ariya mahame, nta kibazo kindi twagombye kugirana. Ariko rero ujya guhakana, abayahukana jenoside yakorewe Abatutsi, uhakana ibikorwa biri mu gihugu, uwanga gukora dialogue, uwanga gufatanya n'abandi kugira ngo abanyarwanda bazamuke, ibyo buri wese arabyifuza. Kuko u Rwanda turi miliyoni 12 ubu ngubu, miliyoni 12, buri wese afite uburenganzira bwo gukora ibyo atekereza, afite uburenganzira bwo kugira umutungo we, afite uburenganzira bwo kwivuza, uburenganzira bwo gutembera mu gihugu ye, afite n'uburenganzira bwo kujya mu mahanga kureba. Asaba ko bijya ku meza bikagibwaho impaka, asabye ko bijya hari ibintu twemeranijweho.
none se murajya ku meza guhakana yuko jenoside itabaye? Ubu se murumva kandi tuzi yuko ari mu bayikoze cyangwa ababyeyi bari bo mu bayikoze, umuntu agashaka kubihakana. Guhakana ibintu ntibimubogana yuko iriya atari izuba cyangwa turiya atari ukwezi. Abo rero none se ubwo ngubwo muhuriye. Ariko yumvise kandi no kubiganira abantu baranabiganiriye. Muribuka neza ibiganiro byabereye mu Rugwiro, byabaye kugira ngo abantu bumvikane n'uko igihugu kizayoborwa n'ibintu byabaye mu gihugu. Ntekereza yuko abantu barebye uko ibibazo biteye, twemera gushyiraho nk'abanyarwanda, twumvikana, twemera gushyiraho hariya amahame remezo kugira ngo abanyarwanda tugire ikiduhuza n'ikitureba. Kuko ni kimwe no guhakana jenoside, ni kimwe no guhakana yuko u Rwanda rutigeze rubakolonize. Wari wavuga ngo u Rwanda ntirugeze rubakolonize, n'Ababiligi ntibigeze bakoloniza u Rwanda. Ubwo se urumva uwo ngo yaba asobanura iki? Ubu se wahakana yuko nkuko Honorable Sheikh yabivuze muri Repubulika ya mbere abanyarwanda bahejwe mu gihugu, ko abanyarwanda rwagize impunzi nyinshi, noneho kandi bakababuza no kugaruka mu gihugu. Ariko abubu hari umuntu babuza kugaruka mu gihugu. Ikibuga cy'indege i Kanombe ntigifunguye, imodoka zinyura ku mupaka, hari uwo bari basubiza inyuma w'umunyarwanda, kandi n'itegeko rirayibuza ngo iyo utashye mu Rwanda uba utashye mu Rwanda. Ariko nk'uko babivuze, buri wese agomba kuba accountable, agomba gusobanura ibyo yakoze. Ibyo rwose ni aho ngaho tugomba kwibuza. Naho ubundi nk'uko bagenzi banjye babivugaga, hari ya ntambara hariya n'inkoranyambaga, umuntu akicara inyuma ya smartphone ye amaze guhaga ibintu nyine, agatangira akavuga ngo habaye iki mu karere ka Rusizi cyangwa Nyagatare, habaye ibi, yicaye yabitekereje mu mutwe we, ukibaza utese ibintu niba ariyo ntambara bashaka kurwana. Intambara ntabwo ireba miliyoni 12 rwose z'abanyarwanda bari mu gihugu, kandi bazi abanyarwanda bafite icyo bashaka. Kuko ikigamijwe cya mbere ni ukora politike, niyo wayikora yose ugomba kureba inyungu z'abanyarwanda. Aho bigeze hari politike twahisemo, ubu none isigaye ari politike dushaka. Abantu batekereza politike bati tuzakora ibi ngibi, icyavuyemo ubu noneho baravuze bati ahubwo dore ibyo dushaka ni ibi ngibi. Iyo dushaka, turashaka kwishyira hamwe kuko bifite akamaro, turashaka amahoro kuko bifite akamaro, turashaka ubwiyunge kubera ko bitubanya neza, turashaka amajyambere, ndashaka kubaho neza. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byose iyo bihuje nibyo bibyara umurongo wa politike ugomba gukurikizwa. Uwashaka wese w'umunyarwanda akinjira mu gihugu ashaka kugira ngo akore ibyo ngibyo. Iyo Honorable Mukabunane, iyo umuntu abizanye mu mwambaro wo kuvuga ngo ni impaka, ni debate, kandi ati ni uburenganzira, hagomba kuba debate, ndetse akanavuga ati ntayihari, nta debate iba mu Rwanda, ati jyewe ndayishaka kandi ndayishaka kuri ayo mahame, kandi bifitiye uburenganzira, ndi umunyapolitike, ntabwo yemerewe. Nk'uko Honorable Nkusi yarabivuze, hari ibintu abantu bajyaho impaka, hari ibintu abantu baganiraho bagatangaho ibitekerezo, rwose ibyo nta n'uwabyanga, ntabwo wabyanga. Ariko kuvuga ngo umuntu araza tujye impaka ko jenoside yabaye mu Rwanda, si ubwo mwagize ihe? Njyewe simbona n'icyo nanamusubiza. Ariko kuba umuntu avuga ati njyewe mfite ibitekerezo, mureke tubiganireho, ibyo nta kibazo kirimo, kandi ngira ngo nta nubwo bijya byanga, kuko turi mu bantu bajya impaka ku bintu byinshi, ku bitekerezo dufite. Ariko ntabwo twajya kureba ikintu kizwi gisobanutse kiri aho ngo uvuge ngo turajya kujya impaka. Ubu se twajya impaka tukavuga ngo abanyarwanda bikunga ubumwe se? Ibyo wajya impaka ziki zivuga ngo umwe se yavuga ngo oya ntibunge ubumwe? Ubu se twajya impaka zivuga ngo abantu bafite umurongo wo guteza imbere igihugu, ibyo nabyo tubijya impaka se? Hari ibintu ari amahame, yo ni amahame nyine, nta kibazo afite. Ikibazo
aho kiri wajya uhavuga ukavuga uti ihame iri n'iri remezo ko rihari kuki ritubahirizwa, aho ngaho mwajya impaka abantu bakakumvisha ko ryubahirizwa ukabereka ko ritubahirizwa. Itegeko iri n'iri rirahari, ingingo ziri muri constitution zirahari, ukavuga utari kwaha njyewe mbona dufite constitution iri aho ngaho abanyarwanda batoye ariko ingingo izi n'izi ntizubahirizwa, aho ngaho mwajya impaka ukabereka aho zitubahirizwa nabo bakakwereka ko zubahirizwa mukagira aho muhurira. Ariko mu by'ukuri kuvuga ngo hari amahame remezo igihugu cyemeje tugiye kuyajyaho impaka, njye mbona nta mpamvu, kereka aho ubona ko bitubahirijwe aho ngaho. Atyo ariko akavuga ati mbivuze nk'umunyapolitiki, wamugira uti? Yasobanura, yakisobanura nkumva icyo ashaka kuvuga, ariko kuza kuvuga ngo njyewe no mahame sinyemera akarekeraho, icyo gihe ni nk'uko she yavugaga ati ni nk'uko hari umuhanda ariko uriya muntu awubone kandi awugendamo, kandi umuhanda urahari. Hano twicaye mu nzu, ubu hari uwavuga ko tuticaye mu nzu, hari umuntu uba udashaka kubona ibintu kandi bihari, ariko aramutse avuga ati njyewe mfite igitekerezo iki n'iki kijyanye n'ihame n'iri ritajya mu bikorwa kandi rihari, abanyarwanda bavuga ko barifite ariko ntirijya mu bikorwa, ni ukubera iki? Akaza tukabijya impaka, icyo gihe njyewe numva ko nta kibazo cyaba kirimo. Reka dusubire mbere y'uko dusubira Rene, yego ntabaciye mu ijambo kuri icyo kibazo, arashaka debate. Tuzahora muri debate kugeza ryari? Reka nkwereke debate zikomeye zabayeho. Iya mbere Honorable Nkusi yayivuze, inama zo mu Rugwiro zamaze amezi 9 nimba ntibeshe, debate zikaze. Ariko yego hari wavuga ati sinari impari aho mpagereye, uretse gato ndaza kumusubiza mu kanya. Ariko iyo debate yabereye hariya mu Rugwiro nako zahabereye kuko zari nyinshi ziga ku buzima bw'u Rwanda, zari zirimo abantu bahagarariye abanyarwanda muri rusange mukuri, abakera nabo. Mu rwego rw'amashyaka ya politike hari duhere ku yakera cyane MDR Parime Hutu yari ihari, Badepite Nkeramugaba, Bawubarijoro, hari undi umuntu wari umudepite kera iyo ngiyo za Byumba n'abandi. Abakera nabo muri MDR bari bahari. Hari andi mashyaka yose yemewe mu Rwanda icyo gihe yarahagarariwe muri izo nama, ubwo ni mu rwego rw'amashyaka. Runari yari ihari, Runari ririya shyaka ryaharanira ubwigenge guhera muri za 50 kugeza aho ryibiwe amatora. Ngiye niko mbyemera, ushaka debate azaze byo tubigeho impaka. Naryo ryari rihari ko wari umurunari icyo gihe, birashoboka wenda zikaba izindi mpaka. Sogokuru na data baribo, ni nacyo gituma nyizi. Hanyuma hari société civile mu nzego zayo zose, mwebwe mwari muhari, abanyamakuru, abanyamategeko, ba lawyers, hari abanyamadini, hari abacuruzi, mbese hari abaturage, kandi twagera hagati abandi bakenewe mu kuzana ibindi bitekerezo bagatumirwa bakaza aho ngaho. Amezi 9 yose inama zo mu Rugwiro zirimo kwiga ku Rwanda, yari debate ihambaye kandi ikomeye cyane, kandi yiga ibibazo ikabijyamo imbere rwose. Yavuyemo ibi turimo kubona aha ngaho uyu munsi. Iyo ni iya mbere debate. Debate yindi ikomeye yabayeho ni yazanye aya mahame turimo kuvuga aha ngaha n'itegeko nshinga. Debate yayo yamaze imyaka 3 niba ntibeshye. Iriya komisiyo yari ishinzwe ibijyanye no gushaka ibitekerezo by'abaturage yamaze imyaka 3. Abaturage sinzi ko hari umuturage itagezeho, wenda ntiyinjiye mu nzu y'umuntu, ariko inzego zose z'abanyarwanda yazigezemo, haza kuvamo ibi bitekerezo. Noneho uriya ushaka debate ngo nuko atarahari, buri nyuma y'imyaka 10 tujya dukora debate ku bintu byabaye amahame. Ubwo
ubwo se u Rwanda buri nyuma y'imyaka 10 tujya tugendera ku marangamutima y'abantu ntabo ngabo baba bahaze ibyo bintu honorable yavugaga mu kanya nabo baze bahagarara aha batubwire ngo oya ubwo bumwe bwanyu reka tuze tubugeho impaka. Uko kureba kwanyu kurereka tujye tukugeho impaka, ahubwo yaza tubaza ngo niki mwagezeho muri ubwo bumwe bwanyu, tukimwereke niki uko kureba kure kwanyu kwabagejejeho, niki kuba accountable byabagejejeho ibyo. Ariko amahame yo kujyaho debate se ubwo se twavuga iki wa mugani honorable yabazaga hanga mu kanya. Hari ibintu byamaze kuba amahame nyine kubijyaho impaka uyu munsi ntabwo byashoboka. Umuntu nazabaze results niki byabyaye, kandi niba adashaka kureba ntabwo yabireba mukuri, ariko results nziza cyane ziruzuye muri kino reka dusubire aho izo mpaka zinakunze kuba ni mu Burayi. Niba ari impaka nk'uko muvuga muti niba atari uguta igihe. Bwana Augustin aho mu Burayi, aho mu Faransa, aho hafi yawe mu Bubiligi, Holandi, l'Europe occidentale n'ahandi, niho izo mpaka zikunze kuba, ndetse ukumva wavuze utariko ni abantu babicariye iwabo, YouTube ntizibatere n'umwanya cyane, ariko nyine akariho karavugwa karaganirwa tukumvamo bavuga bati nyine hakenewe debate. Uyu munsi Abdul Karim ati nta impaka zikomeye zizavuyemo n'icyerekezo cy'igihugu zaragiwe. None se kuki aho ngaho bikomeza kubera ko babikomeyeho, bikomeza kubera ko babyemera gutyo, bikomeza kuki ku bwanyu mwe muri aho musesengura? Murakoze Cleophas. Ni ukureba abantu bakeneye izo mpaka bari mu bihe byiciro, kuko ubundi n'izo mpaka nta munyarwanda wifuza ubumwe bw'abanyarwanda, wifuriza ibyiza igihugu cye, wahakana jenoside yakorewe abatutsi. Kuko jenoside yakorewe abatutsi tuzahora tuyibuka, ibe umusingi w'ubumwe bw'abanyarwanda, kandi ubumwe bw'abanyarwanda nibyo terambere ry'u Rwanda, ni rwo Rwanda. Rero abahakana bazana izo mpaka hano, uhereye ku banyamahanga, abazungu naba bafite agenda politike yabo, naba bifuza u Rwanda uko barushaka, bafite agenda politike yabo ku Rwanda. Wagaruka kuri bene wacu b'abanyarwanda nabo, abo bakeya nabo akenshi nk'uko honorable Nkusi yabivuze, usanga ari rwaba ari urubyiruko cyangwa se abakuru, usanga akenshi bakomoka mu miryango yakoze jenoside, yasize u Rwanda uko twarubonye muri 1994. Rero usanga baprofita bya amatangazamakuru ya hano kunda byacitse, ugasanga abantu bakeya bahawe urubuga. Iyo bahawe urubuga kubera itangazamakuru rya hano ukuntu rikora, rikunda byacitse, rikunda ikitamenyerewe, ugasanga iyo nubwo ari baki, iyo bavuze bakumvikana isi yose, bikaba byagera no mu Rwanda. Abanyarwanda cyangwa se ababakurikiye bari mu Rwanda bakaba bagira ngo byacitse. Ariko rwose icyo ubona ni uko umubare munini abanyarwanda hano bamaze kumva akamaro k'ubumwe. Politiki ya kera imaze kubashiramo imyaka 26 u Rwanda rwibohoye. Navuga yuko yasigiye ikintu kigaragara, yasigiye ikintu kigaragara mu mitwe abanyarwanda. Tubibonera mu bikorwa bitandukanye, byaba ari ibikorwa byo kwibohora, byaba ari ibikorwa bijyanye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Usanga biteguwe n'abanyarwanda bose bashyize hamwe, ukabona kandi byitabiriwe n'abantu benshi. Augustin, kenshi izo mpaka uragira uti bamwe nabahoze mu butegetsi mu Rwanda bagize uruhare mu gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, batabo ngabo no bahora bavuga bati abantu babigarukeho. Ukongera ukavuga utari ko n'ababakomokaho nabo usanga baje muri uwo mujyo w'ibitekerezo. Ariko nawe uri aho ngaho urabizi ko bavuga bati c'est un débat intellectuel.
intellectualism irimo aho ngaho ni iyihe? Ese audience bafite irangana iki? Ikindi uza kutubwira ni icy'abo bazungu uvuga uti hari n'abifitiye indi gahunda ku Rwanda ariko atari gahunda bavuganyeho n'Abanyarwanda. Usanga nyine n'ubwo n'abo bazungu ndetse n'abo Banyarwanda n'abo Banyarwanda bandi bahakana bakeya, ndetse na bamwe mu bajene mujya mubumva ba Jambo, mujya mubumva, usanga nk'abo bose usanga ari bafite network bakorera hamwe. Rero ugasanga bakoresha amatangazamakuru atandukanye ya hano kubera gukunda byacitse, ukongera ariko reka nguhe ubuhamya gato nsubira inyuma. Tukigera ino, nageze ino mu Bufaransa muri 2009 nje kwiga. Nkigera ino hari Abanyarwanda bagiye mu nzego z'umutekano za hano kundega na bagenzi banjye b'abanyeshuri, twari abana dufite imyaka 20 tuje kwiga, ngo tuje guhungabanya umutekano wabo. Inzego z'umutekano ziraduhamagara, ziratubaza, zisanga ibintu ntago ari byo, ugasanga nta naho duhuriye, bakabona turi abanyeshuri tuje kwiga koko. Rero ugasanga nk'uyu munsi ibyo bintu ntabwo bishoboka. Kugira ngo ngusobanurire urugendo rwabaye, amahinduka yabaye, uyu munsi ntabwo bishoboka. Abo bantu basigaranye ikibuga gitoya, basigaranye ikibuga gito, kandi usanga baba ari abanyamahanga ndetse n'Abanyarwanda. N'abo Banyarwanda ni network imwe bakoreshejwe n'abo banyamahanga, wenda n'abo bana bakaba ari babandi banga kuva ku izima, bakanga kwitandukanya n'ibitekerezo bibi byaranze ababyeyi babo, kuko ingengabitekerezo yacengejwe mu bantu mu myaka irenga 30 n'ingahe. Rero ugasanga abaje ntibagize ayo mahirwe yo kuba mu Rwanda rwa leta y'ubumwe. Ugasanga rero n'abo bana rimwe na rimwe bari mu buyobe cyangwa se bigira nkana. Bafite audience ingana ite aba batega amatwi? Nta audience bafite, kuko nta audience bafite. Icyo nicyo cya mbere. Ntabwo kera mu myaka ya kera nibwo bahuraga ku mugaragaro, ariko nk'uyu munsi ni gakenya bashobora kuba bavuga ati dufashe inzu sare tugiye guhurizamo abantu tuvuge ko jenoside yakorewe Abatutsi itabaye. Bahurira kuri YouTube, niho bahurira, nta audience bafite. Murakoze cyane. Reka tugaruke hano i Kigali muri studio za RBA. Honorable Christine Mukabunani avuze abanyamahanga niba binjirira Abanyarwanda, niba ari Abanyarwanda bajya gushaka inshuti mu Abanyamahanga, ariko ikigamijwe ari uguhakana uru rugendo mu kwibohora, ari uguhakana, ari uvuga ngo ducrée debate, twongere tubigeho impaka. Abanyamahanga bikunda kuvugwa ko rimwe na rimwe buririra mu mitwe nk'iyo yanyu ya opposition, ubucuti iriya mitwe igirana n'abanyamahanga bushobora kubakira kuki? Inzira umunyamahanga yanyuramo ahanini afatirana umwenegihugu ashingiye kuki? Uwo mwenegihugu aba yabaye iki, mu gihe uri yavuze ko ari indi agenda umunyamahanga aba yifitiye? Umunyagihugu aba yacitse intege, niko navuga. Iyo wemeye gutanga icyuho ukaba ikiraro, ni nkaho habaye ikiraro cyo kugira ngo umuntu akunyureho aze gusenya igihugu, aho ngaho rwose uba wafeirinze, niko twavuga, uba weshuwe. Kubera ko abanyamahanga bo turabizi ko nta cyiza baba baje gukorera igihugu, ngo baze gutyo babebera, twabyita nko kubebera. Niba ari icyiza aje gukorera igihugu, yaza ku mugaragaro agahura n'abayobora igihugu akavuga ikimugenza. Ariko akenshi usanga imitwe ya opposition nk'iyacu abantu bayibeshyaho, kugira ngo abantu barabizi. Na pièce imbera kuri igitangira ibyo bibazo twagiye duhura nabyo,
abantu bakumva ko babonye ikiraro cyo kunyuraho kugira ngo bajye gusenya igihugu, kandi ntabwo bishoboka. Iyo uzi icyo ushaka, uzi ko ushaka kubaka igihugu, ntabwo umuntu yakunyura ngo umukundire, kuko uba ubibona neza icyo ashaka. Niba ashaka kuza wenda tuvuge gukorera mu gihugu azanywe n'ineza, ariko uwo munyamahanga yumvise uvuga ngo ubiture niwanga bimeneke, ngira ngo ibyawe n'iby'usenyurwe. nibyo mvuga yuko uba wacitse intege, uba wacitse intege nyine akabona icyo kiraro anyuramo, kuko ntabwo wajya guca ahantu utabona inzira. Buriya aba yabonye inzira akavuga ati ubwo ngize amahirwe reka ncaho ngaho. Iyo rero abantu babibonye, abatari muri uwo murongo kimwe n'uwo baratabara kugira ngo barengere igihugu, uwo munyamahanga cyangwa se n'undi wese ushaka kugisenya atabona inzira. Ariko opozisiyo abantu bajye bareka kuyibeshyaho. Opozisiyo twebwe dukora igezweho, ntabwo ari opozisiyo yo kunyuramo kugira ngo ujye gusenya igihugu, ntabwo bishoboka rwose. Ariko na opozisiyo icishije make ngira ngo yaza muri za mpaka bahoze. Ntabwo ari gucisha make, sinzi icyo ushaka kuvuga, ahubwo wivutiye opozisiyo yumvikana. Opozisiyo yumvikana rero niyo dushaka, ni nayo igezweho. Isura abantu bamwe bashobora kuba bakekaho n'inda nabo n'abavuga ko aya mahitamo mu by'ukuri bayakemanga, baravuga bati yaba ari opozisiyo igacisha make, yaba ari opozisiyo bakaba bari mu kiganiro hari abatenda kurwana, umunyamakuru atabahagaze hagati. Ariko nibyo natangiye mvuga ko u Rwanda rwahisemo politike yubaka, politike yumvikana. Ibitekerezo bikaba biratandukanye, ariko ibyo ntitubipfe ngo bitume turwana dusenyagura ibyo igihugu cyagezeho kugira ngo dushobore kumvikana. Iyo rero opozisiyo niyo abantu bagomba bakanayemera. Niba batayemera ntabwo bizakunda, nayo ntiyahinduka kugira ngo ibanezeze, kugira ngo abantu bishimire ko opozisiyo ihari, ngo ni ukugira ngo abantu basubire mu muhanda bajye kwirirwa barwana basenya igihugu. Ibyo ntabwo bishoboka. Ubu ngubu u Rwanda rwateye imbere, isi yose kwanza yateye imbere. Hari iyo koranabuhanga, hari izo debate mwavugaga. Njyewe debate ndazemera, nemera ko abantu baganira igihe cyose, kuko ubuzima bw'abantu ni dynamique, burahindagurika. Hari igihe ibyo abantu bumvikanyeho mu gihe cyashize ubu bashobora kubona byahinduka, ibyo nta cyabibuza, ibyo nta n'ikibazo kirimo. Ariko nk'uko natangiye mvuga, hari ibintu byo kujya impaka, hari n'ibyo utajyaho impaka. Ibitekerezo umuntu afite aba akwiriye kubigaragaza, hanyuma yamara kubigaragaza akabishyira hariya abantu bakabiganiraho, bakagira aho bahurira. Ni nako dukora. Naho kuvuga yuko ari opozisiyo iciye make, sinzi ko ariko nayita, ahubwo ni opozisiyo yumvikana, ishaka gukora, igaragaza ibitekerezo, ikanabinenga rwose, ariko ikabinenga idasenya. Muri opozisiyo yumvikana cyangwa muri opozisiyo yumvikanyweho? Yumvikana n'abandi, ishaka kubaka ariko biciye mu nzira y'ubwumvikane. Ariko se buriya wakunze kubaza uriya mugenzi wacu uri hakurya y'amazi, bikenda kugaragaza yuko wenda ari naho hari abantu basebya u Rwanda uko bishakiye, bicaye mu cyumba badafite na audience ihagije. Opozisiyo ngiyo irimo kuvuga ya tura tugabane harya n'ibyanga bimeneke, tura tugabane niwanga bimeneke. Na hano hari abantu bajya bagerageza kubikora, barahari hano i Kigali rwose, bari mu Rwanda. Ukajya kumva leta ifashe icyemezo kizima, baturage mutuye kuri kariya gasozi turabona ubutaka bwaho bworoshye, imvura zishobora kubatwara. Mbere yuko zibatwara rero, bariya bakora mu bintu biteganyagihe bamaze kutubwira yuko hazaba imvura nyinshi cyane kandi zizatwara ubutaka bwinshi, nimwimuke mujye hariya. Umuntu akaza akakubwira ngo oya biriya ntabwo ari byo, kandi bamara kuhakura ikirenge ejo ukabona yamaze koko imvura irayatwaye. Imirambo ukayibona igenda muri za ruhurura y'abakeya banangiye cyangwa bashatse kugendera ku nama z'abariya. Igihugu ikaza ikavuga kiti aha hantu turashaka kuhazana amajyambere, dore amazu mutuyemo ntabwo ari meza,
muze tubimurire hariya hakurya, twabubakiye amazu meza, no gufata urufunguzo gusa mwimukiramo. Ariko ibi ngibi by'akajagari birimo na risike zo kuba mushobora gutwarwa n'ibiza, umuntu akakubwira ngo abaturage babujwe uburenganzira bwabo. Hari ufite uburenganzira ku gupfa, hari umuntu ugira uburenganzira bwo kwiyahura, igihugu kikarebera gusa, icyo se cyaba ari igihugu bwoko ki? Abo nabo rero no mu Rwanda ahangaha barahari. Izuba rirarasa bakakubwira ngo ryarenze, bwakwira akakubwira ngo nge ndabona ari ku manywa, byaba ubururu akakubwira ngo nge ndabona ari umutuku. Abo ngabo barahari, wibaza icyo bagamije kikakuyobera gusa. Ntabwo ari uko nguko opposition yari ikwiye kuba imeze. Niba handi ari uko nguko bimera, bafite amateka yabo, ayacu rero ntabwo ushobora kuyanduza. Ubundi rero ngo nta n'ubwinyagamburiro baba bafite bwo kuvuga, kandi barimo kuvuga ubwo babivuga, barimo kuvuga nta n'ubahora ko bavuze. Oya, umuntu ashobora guhorwa yuko atangiye guhagarika, atangiye kuzana ibintu bizana amacakubiri mu baturage, atangiye guhagarika ibikorwa bigamije kurengera abaturage, bigamije kuzana amajyambere mu baturage. Icyo gihe nibwo ababishinzwe bamubwira ngo ya utangiye kurengera imipaka. So abo bantu na hano rero turabafite. Umuntu yabagira inama yuko gusa izo mpaka zo gukurana no gucirana amashati sizo zubaka igihugu. Ibyo ni ibintu bya kera. Hari ahantu bijya biba iyo ngiyo za Burayi n'ahandi muri Afurika biha gukurikira ibintu by'abanyaburayi, ugasanga igihugu bagitwitse pe. Ibyo bubatse mu myaka 20-30 ugasanga babishenye mu minsi 3 cyangwa iminsi 4. Kongera kuzabyubaka bikabasaba izindi mbaraga. Kuki mwasenye biriya? Abazima muri bakakubwira ngo twari twasaze, kandi koko mukuri ngira ngo nibise byabafasha. Ejo bundi hariya muri Amerika biriya bikorwa birimo kuhabera byo kwamagana kurenganya abirabura, ndabishyigikiye cyane. Ariko kandi imijyi yarasenyutse, ntabwo byari ngombwa. Mushobora gukora imyigaragambyo mukajya mu muhanda mukamagana icyo mwamagana, igitekerezo cyanyu kikagaragara, ariko si ngombwa ko mwinjira no muri studio aya makamera yose mukamenagura n'ukuntu ahenda n'ukuntu aba yaravunanye kugira ngo aboneke. Nizo politiki rero zabariya baba bashaka, kandi ndumva igihe cyazo mu Rwanda cyararangiye. Reka tujye kuri power sharing, gusaranganya. Ndatekereza ko koreshwa ijambo gusaranganya ubutegetsi. Honorable Nkusi Juvenal, kimwe mu byakomeje kugaruka ngira ngo muri uru rugendo mu kwibohora hagiye hajyaho inzego zinyuranye, imitwe ya politike, umutwe nk'uwo Honorable Mukabunana ayoboye baho urahatana ntiwatsinda, agaruka rongera ujyaho. Ngira ngo uyu munsi bafite intebe nk'ebyiri. Haravuga ati ebyiri muri za zindi tuzi uko zingana batese buriya burasaranganyijwe, ndetse nabyo bakavuga bati oya, n'ubundi hari abafite umugabane munini. Ibyo gusaranganya ni nayo nama mahitamo igihugu cyafashe, gusaranganya ubutegetsi, kuko aho byaturutse nuko ari Repubulika ya mbere na Repubulika ya kabiri yakoranaga ivangura, iraheza. Ugasanga hari abantu batemerewe kujya mu buyobozi bw'igihugu, abantu batemerewe kujya mu nzego z'igihugu, mu basirikare, mu bapolisi, kuba ba burugumesitiri mu turere cyangwa kuba ba perezida. Ugasanga ibyo ngibyo rero muri analysis yakozwe basanze igihugu iyo gikoze iryo vangura rikagira abo kishyira hirya, uba utangiye kubakira ku musenyi. Ariko noneho rero iyo washyize mu ihame remezo yuko ari dialogue, ni ukuvuga ngo n'ubuyobozi bugomba gukorwa mu mushyikirano no mu biganiro. Ariko rero ibyo ntibibuza yuko amatora agomba kubaho. Amatora abaho, harimo ababona amajwi menshi bakagira abahagarariye benshi. Ariko noneho n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko babivuga,
abanyarwanda bihitiyemo uburyo bayoborwa, ikavuga bati hari bizagenda gutya, hari umubare ntarengwa ishyaka ryatsinze ritazarenza, rizashyiramo n'abandi kugira ngo bose basangire ibitekerezo. Kandi icyo ngicyo akamaro kabyo ni akahe? Akamaro kabyo ni uko nk'uko dufite abatekerezo bitandukanye bigira aho bihurira bikagenda byuzuzanya kandi bikubaka igihugu nta guheza. Ibyo rero ni amahitamo. Ibyo kandi tubera erega iyi myaka 26 n'amajyambere isi yagezeho yatumye tumenya gusoma uko bayobora ahandi. Bireba bavuga ngo ni opposition, ariko uzi ko barya bose bafite imigabane muri za entreprise bahura. Abenshi bari muri za club zimwe, bagenda bamara kumerana nabi harya bari mu nteko cyangwa mu ugasanga nimugoroba muri club ya Rotary cyangwa muri club yiniyi, bose baganira barimo basangira. None rero twebwe niyo byago twagize, batwigishije yuko politike ari kimwe no kugira ubwanzi. Politike ni ukujya imbere, gutanga ibitekerezo, mugahuza, mugashaka aho muhurira, mukashaka, mukahabona, mutahabona mukazagerageza kongera kubibona. Ese wahera no mu bihugu ibyo byose uvuga, uzarebe mu buyobozi nabo barasaranganya. Hari mu Bufaransa, habari mu Bubiligi, ndetse no muri Amerika bajyaga basaranganya, usanga ushinzwe umusekreteri ushinzwe ingabo ni umurindi shyaka. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo ari ibintu sinavuga ngo ni iby'u Rwanda rwonyine, ahubwo ni isaranganya, ni uburyo bwo gutanga ibisubizo ku bibazo ubuyobozi bw'igihugu bugira. Ariko se ko uri umunyapolitike de longue carrière, bimazemo igihe, haba ngira ngo na mbere ya jenoside yakorewe Abatutsi, uko imitwe ya politike yitwaye, uko abanyapolitike bitwaye urabizi, nyuma uko bitwaye nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi nabyo mubirimo murabizi. Abanyapolitike etike yanyu niyo shaka ko tugarukaho muri uyu mwanya. Uyu munsi mu Rwanda baravuga bati niba no kwiyamamaza nibyo twari tugezeho, amatora amaze kuba inshuro nyinshi, uvuge imigabo n'imigambi yawe, wirata ibigwi byawe, uvuge manifesto yawe, ariko ntuvuge intege nke z'abandi. Bakavuga bati ariko rero ibyo bintu no kudatuma abantu bisanzura. Musubiza iki abatekereza ko ubundi izo debate zakabaye zifunguye, nkavuga intege nke zawe ukavuga izanjye, niba sinzi niba bavuga naho mfite imbaraga. Ariko se iyo ugomba, ni impamvu ki wowe ugomba kurebera mu jisho mu rugo rw'umuntu ukajya kureba icyo barariye? Wowe wazindutse uteka ibyawe cyangwa ukora ibyawe kugira ngo ujye kurunguruka no kuvuga ngo afite intege nke, yaraye adakarabye, oya. Ni ukuvuga ngo nabyo ni umurongo igihugu gihitamo. Erekana ibyawe byiza, ariko nujya kuvuga ngo abandi bameze kuriya, ariko se kubahana ni iki? Politiki igomba kubahana. Ugeze kuvuga ibintu bya etike, ibitabaye ibyo twabonye igihe muri politiki abantu bitaga abandi udukoko, abantu bitaga abandi udusimba utunutu, abantu bagezaga ukagira bakakwita amazina atariyo. Icyo gihe twabonye icyo byatubyariye. Kubahana rero muri byose, ukavuga imigabo n'imigambi yawe. Abajuja ntabwo ari wowe uba ushaka kugira ngo wiyamamaze, kugira ngo werekane. Reka noneho abahitamo bari bo bihitiramo bakurikije uko babibona. None yego murakoze Honorable Mukabunani. Iyo umunyapolitiki uvuga ko ari umunyapolitiki, ashobora kuba bivuga, ashobora kuba ari we asitaye kuri aya mahame, hakaba hari andi mategeko ashobora kubiryoza. Kubimuryoza nabyo bikwiye kuba debate, bikwiye kuba impaka.
oya ntabwo kuko kimwe mu bintu twakunze kumva muri uru rugendo rw'iyi myaka ni ijambo rivuga ngo abanyapolitike runaka barafunze bimeze gutya. ntabwo kuryoza umuntu ikosa yakoze ntabwo byari debate ni ibyumvikana. iyo itegeko ririho riba rigomba kubahirizwa. njya numva banavuga ngo niyo utaryemera uraryubahiriza hanyuma ukaburana nyuma ukavuga utereka ibi bintu nubwo mbyubahiriza wenda hari ahantu bitameze neza. itegeko rero rigomba kubahirizwa, uryishe nyine arabihanirwa. ibyo byo ni ihame naryo nyine ugomba gukurikiza itegeko uko ryakabaye, hanyuma ahubwo wenda ukaba waritangaho ibitekerezo aho ubona yuko ribangamye. ariko kuvuga ngo abanyapolitike bishe amategeko, ngira ngo nk'uko mwahoze muvuga etike y'abanyapolitike, ikintu cya mbere ni ukubahiriza amategeko. niyo ugiye gushinga ishyaka hari amategeko akurikizwa, ugomba rero kuyakurikiza kugira ngo ishyaka ryawe ryemerwe. naho ubundi iyo utayakurikije ntiremerwe. iyo ayo mategeko avuga ibyo utemera, iyo ayo mategeko avuga ibyo utemera utanga ibitekerezo ukavuga uti ahangaha iri tegeko ribangamiye abaturage. ribabangamiye gute? nabwo ubavanamo ibitekerezo ukajya kubabaza uti itegeko iri n'iri muribona muti, bakaguha ibitekerezo. iyo usanze koko ribabangamiye ujya gutanga ibitekerezo ukavuga uti hari ahantu aha n'aha iri tegeko, ukagaragaza n'ibimenyetso bigaragaza ko koko hari ahantu ribangamiye, abantu bakaba babiganiraho. ariko kuvuga ngo waryishe uti ubwo rimbangamiye reka nze ryice, amategeko yose arabangama, kubera ko akenshi akubuza gukora ibyo ushaka, akubuza kugendera ku murongo wawe. uba ugomba kugendera ku murongo w'igihugu w'iryo tegeko ryashyizeho. iyo rero wumvise bikubangamiye ntabwo uryica, bigahuzwa bitewe n'ubwisanzure honorable. ubwisanzure bwa mbere ni ubwo kurivugaho ukavuga uti iri tegeko njyewe ngiye kurinenga hari ahantu aha n'aha ritameze neza. ubwo se si ubwisanzure, uba uritanzeho ibitekerezo. ubundi bwisanzure bwa kabiri ni uko wemerewe kuburana. niba ubona urengana bakakubwira bati ihame iri n'iri wariciye ku ruhande cyangwa itegeko iri n'iri waryishe, wemerewe kujya kuburana, ukajya hari ukaburana ukagaragaza yuko urengana. iyo rero utsinze urarenganurwa, iyo udatsinze urabihanirwa. ariko nanone reka iyo mwumve mu mpaka zigibwa baravuga bati ririya tegeko rihana ingengabitekerezo ya jenoside, bati ntabwo rituma twisanzura. njya mwumva ko baryataka ne kwirirwa nyura hirya ati u Rwanda rwakabaye rutarifite. ni jyewe ubajije, ni mwebwe. nicyo gituma nari ndimo guseka. jenoside yarabaye ariko mu Rwanda ibi nta muntu ubijyaho impaka. nigeze kumva tubiganiraho kare, uriya mugenzi wacu hari ipari yigeze kuvuga n'abantu bitwa Jambo, bariya abenshi muri bo ni abuzukuru ba Mbonyumutwa Dominiko wakoze jenoside ya 59, hamwe na bagenzi be baje gukora ya yindi yo muri 73. abana be bariya bitwa Bashingiro n'abandi nabo barayikora muri 94. abuzukuru be rero batanayikoze barayonse, nibo rero bahora bavuga ibintu nk'ibyo ngibyo. nigeze kuvuga kare ko nta muntu ufite uburenganzira bwo ku rupfu, avuga ati ngewe ngomba gupfa cyangwa ngomba kwica abantu. ubwo burenganzira ntibubaho, keretse iyo ngiyo muri parike y'Akagera n'Intare ishobora gufata icyemezo kurya imparage, inzovu ishobora gukandagira urukwavu, ariko mu bantu ho agomba kuba organisation. nta gihugu na kimwe kitagira amategeko, n'u Rwanda rero rurayafite. itegeko nshinga rishingiye ku mateka yacu, ntabwo ari rya rindi ryo muri 62 rya Kayibanda yagiye gufata kusanya ibitekerezo by'Abafaransa akarunda ku Banyarwanda, nta nubwo ryigeze ritorwa. nta nubwo ari rya rindi rya Habyarimana yazanyemo wa mukoroni regency ngo ajye gukorera Abanyarwanda constitution.
iri ngiri ni iry'abanyarwanda ryamaze imyaka 3 abantu barimo kuriganiraho. Amategeko rero arimo, hari amategeko ntakuka udashobora guhindura uko wabigenza kose. Jenoside yarabaye mu Rwanda yakorewe abatutsi, n'ikimenyimenyi nuko uwo Mbonyumutwa yahigaga abatutsi, umuhungu we Shingiro yahigaga abatutsi, n'aba babuzukuru be icyo baba bavuga n'abatutsi. bavuga ko barimo guharanira uburenganzira bwa muntu, activist. Niko biyita activism irimo kuvangura yo iba yemewe, ibimaze kugaragaza uruhande ibogamiyemo. So niba tuvuga rero gutyo, ikintu itegeko rihana ingenga kuki ariko babitinya, barashaka kugaruka noneho bajye hariya mu ruhame batangire kuvuga ngo abahutu nibo bene igihugu ni icyabo kuko aribo batemye ishyamba, abandi rero batari abahutu n'abasembera tubahaho utwo tubonye dusagutse. Niyo politike bashaka, ubwo nibyo biganiro, nta kindi bashaka kuganira ku Rwanda ko rukiri isugi. Hari ibibazo 800 biri muri kino gihugu dushobora kwigaho tugatekereza tukarwubaka, ariko kubera ko nta bitekerezo byinshi bafite, niba nabikiya bafite Imana imbabarire simbizi ko bihari, nicyo gituma usanga bizirika kuri icyo ngicyo gusa. Ubwoko bugaruke, uturere tugaruke, amadini agaruke, kandi si kera cyane ibi ngibi byaramaze abanyarwanda, si kera n'ejo bundi. Ibi rero nta mwanya bifite mu Rwanda rushyashya. Nibisanzure rwose bavuge ibindi, bavuge ngo dore amashuri niyongerwe, dore amavuriro niyongerwe, dore uburenganzira ku mugore ntibwari bwageraho bugera, nibabizane, urubyiruko ni rwongerwemo imbaraga zo gukunda igihugu, n'ibindi nk'ibyo byinshi cyane biracyahari byo kuvuga, ariko ibyo kuvangura abanyarwanda kuko nicyo baba bashaka kwataka buriya kuri iriya ngingo ivuga ngo ingengabitekerezo ya jenoside irahanwa. Nta kindi baba bashaka, nta mwanya rero bafite muri kino gihugu, muri kino gihe. Nibacishe make muri ya politiki u Rwanda ruharanira ntirushobora kukidohokaho. Icyo ntigishoboka, nta pressure yakizaho. Iyo nubwo yabiturutse sinakubwira ingana n'ikirunga, icyo ngicyo ntabwo yagihindura, kuko kugihindura ni ukuvuga ngo dusubiye muri jenoside nyuma y'imyaka itari na myinshi. Icyo gihe ubona ko 59 73 harimo imyaka runaka, 73 94 harimo imyaka runaka, icyo ngicyo gisubiye inyuma gatoya ntabwo byafata umwaka. Erega hari abarekereje hariya hirya za muri ariya mashyamba ya Kongo, ntajya nibuka amazina neza, nicyo kirimo kubakoresha, niyo ngengabitekerezo ya jenoside baracyafite. Hari wa wundi batubwiye ejo bundi turi mu mushyikirano w'ejo bundi, umukuru wa za FDL, umwe mu bakuru ba za FDL iyo ngiyo, bavuze ngo azagaruka mu Rwanda ari uko nta mututsi ugihari. Abo ngabo maze ubabwire ngo muze tujye debate ku kibazo cy'amoko, ko akwiriye kuba nayo yaganirwaho maze agahabwa umwanya mu Rwanda, ndetse Murakoze cyane. Reka nsubire, nta pressure yatugeza aho ngaho. Reka nsubire mu Bufaransa, mu mujyi wa Rennes. Augustine, ndibuka ko tukiri kumwe. turacyari kumwe. Urakoze cyane. Ni ikibazo kimwe kandi aguha iminota 2 urayikoresha nk'umuntu nyine uri aho ngaho, nina turayikoresha bikemera. Bamwe muri iki gihe mu bari mu babusanya n'aya mahitamo y'u Rwanda, mu bavuga bati debate garuke, baravuga batari ku ibi bitekerezo tunabishyigikiwemo na bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda.
bagahita bumva bibaha credibility cyane cyane aho ngaho i Burayi, akavuga ati ubwo uvuga ko yarokotse jenoside ndi kumwe nawe biranyereka ko nto igitekerezo cyanjye cyemewe, nshobora guhakana ya jenoside. Biterwa n'iki aho ngaho ko nabyo mu bigenda bizamuka biza? Murakoze. Cleophas, ndatangirira ku byo Honorable Abdulkarim yavugaga ku itegeko rihana abapfobya jenoside. Naha muri Bufaransa turimo, jenoside yakorewe abatutsi, hari itegeko rihana gupfobya jenoside yakorewe abatutsi kimwe nuko bihanirwa gupfobya jenoside yakorewe abayahudi mu ntambara ya kabiri y'isi. Rero niba hano mu Bufaransa iryo tegeko rihari, ahubwo iwacu rwose nta nubwo bikwiye no kuba na deba, bikwiye no kuba n'impaka. Ku kibazo warumbajije ko hari bamwe bihisha yuko barokotse jenoside bakaba bakifatanya n'abapfobya jenoside, haba nanone birongera bikagaruka, hari abitira ko bayirokotse batarayirokotse, hakongera hakazamo na cya kibazo cyo kureba hafi, kudashyira imbere inyungu rusange z'igihugu, akaba yareba inyungu z'igihe gitoya icyo yabikuramo, kuba yakifatanya n'abo bantu akaba yakica amateka y'igihugu cye kandi abikora nkana. Nk'uko natangiye bivuga, akenshi iyi mitwe, aba bantu bake bari hano, ibyo bakora barabizi, bazi ukuri. N'abo bakenya n'abo wenda bashobora kuba barokotse jenoside bashobora kuba bifatanya nabo, ni ba bandi n'abagereranya nabo abanyapolitiki babi twagize batugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi, kuko barebye inyungu zabo, bumva ko bagomba kurimbura ubwoko, ariko ntabwo kubushira. Ni uko kureba hafi bagize nabo navuga ko ari abantu bareba hafi, batumva ya politike yacu yo kureba kure. Urakoze cyane Ntarindwa Augustin. Tuributsa abakurikiye iki kiganiro ko ari mu mujyi wa Rennes mu gihugu cy'Ubufaransa. Turamushimiye cyane. Dusoza rero, buri muntu ndamuha umunota umwe. Honorable Juvenal Nkusi nk'umunyapolitike w'inararibonye, ariko kandi burya twavuze urwo rugendo mu kwibohora, ariko hari n'ibikiboshya abantu. Ni hehe ubona mu nararibonye ryanyu hakwiye gukomezwa, gukazwa ingamba kugira ngo n'ibyagezweho bidasubira inyuma? Gukomeza, aho tugomba gukomeza ni kubumbatira ubumwe, kubumbatira amahoro, gukorera hamwe tugamije yuko ibibazo abanyarwanda bafite bibonerwa ibisubizo. Kandi abanyarwanda ni abanyarwanda bose batuye mu Rwanda ndetse n'abatuye hanze. Ibyo rero kandi u Rwanda rugahora rufunguye kugira ngo rwakire abana ntawuhejwe. Icyangombwa ni uko niyo uri mu rugo, hari amategeko yo mu rugo iwawe ashyirwaho. Ayo mategeko rero byibura niyubahirizwe, tuyubahirize twese. Naho abandi bavuga ngo kujya mpaka ku ingengabitekerezo ya jenoside no kuri jenoside, Honorable Sheikh yabivuze. Murakoze cyane. Honorable Christine Mukabunani, opposition ikunze kuvugirwa, nikunze gusabirwa ngo kwisanzura, nikwe no kubyisabira rimwe na rimwe. Hari n'abavuga bati turashaka no gushyiraho amashyaka n'abayafite hanze. Mu by'ukuri imbere gihe kiri imbere, politike muharanira mwebwe nka opposition yihe? Icyo navuga ni uko opposition mu Rwanda irakora kandi turaharanira ko izakomeza gukora. Turaharanira yuko politiki ya opposition isenye itazasubira. Nicyo dushaka. Nushaka gushyiraho opposition wari we wese azashyira opposition yubaka. Iyo ngiyo ni abanyarwanda bakeneye, niyo bashaka, kandi igomba kubaho byanze bikunze. Aha, nsoreje kuri Abdulkarim. Hanyuma se uwavuga ati uko mubyumva simbyumva nkamwe, aravuze ati opposition izabe iyubaka ntizabisenya. Uzavuga ati jewe opposition uko nayize, uko nayigishijwe, uko ahandi ikora,
niyo nshaka turamugira dute biragenda biti tuzamuzana tumwicaze aha ngaha mu Rwanda tumubwire ngo ni ugusenya ushaka ngaho utangira usenye tumwigishe ko gusenya atari cyo gishyirwa imbere mu bihugu kuko u Rwanda rwarasenywe mu buryo buhagije cyane kubisubira ntabwo ari byiza gukangurira rero abaturage gusobanukirwa cyane ibi bintu ariko noneho n'urenze ku mategeko agahanwa igihugu kigendera ku mategeko muri makeya nicyo dukeneye kandi kirahari iyo igihugu gihannye abanyapolitike kusanga nanone byacitse byadogereye mu Rwanda ntabwo biba bitangaje tumaze kubimenyera abandi nibo bavuga iyo ngiyo ngo hari abantu bafungiwe politiki hari abantu bakoze ibi n'ibi none se umunyapolitiki afite uburenganzira burengeje ubw'abandi baturage ni kimwe n'abanyamakuru rimwe na rimwe nabo iyo bahanwe baravuga ngo umunyamakuru yahanwe umunyamakuru afite uburenganzira bwo kujya hariya atwika u Rwanda mu nyandiko cyangwa mu mvugo ngo ni ukubera ko ari umunyamakuru imbere y'amategeko twese turareba icyo rero abantu bagomba kukimenya kandi bakagisobanukirwa ni ihame itegeko nshinga nimwe mu nkingi itegeko nshinga rikomeyeho reka dusoreza dushimiye Ntarindwa Augustine mu mujyi wa Rennes ndabashimiye namwe Cleophas kuba mwadutumiye muri iki kiganiro ndabashimiye n'abatumirwa bose ku bisobanuro baduhaye mugire ibihe byiza bizira uriya muze reka dushimire honorable Nkusi Juvenali dushimire honorable Christine Mukabunani dushimire honorable Abdul Karim Harerimana tubashimire namwe mwese ngurwo urugendo mu kwibohora uyu munsi twaganiriye kuri politike u Rwanda rwahisemo mwayumvise yariyo n'impamvu n'inzira byanyuzemo ariko mwumvise nuko u Rwanda rutekereza gukomeza kwibungabunga ruracyayiharanira nkuko abasesenguzi babivuze kandi ngo ntiruzabitezukaho nta mpaka kubitagibwaho impaka ibihe byiza aho muri